tariki 8 z'ukwezi kwa 11 nibwo itorero Shiloh Prayer Mountain ryari ryongeye kongera guterana nyuma yuko rifunzwe igihe kirekire mu gihe cya COVID-19 mu abantu bari mu ngo, ariko uyu munsi nyirizina nibwo byari byishimo n'umunezero ukomeye cyane kuba Kristo ndetse n'abashumba muri rusange. Rero ndi kumwe n'abandi bakozi b'Imana bamwe muri twebwe dufatanyije umurimo umunsi kundi, nagira ngo nabo mbabaze ko babyakiriye maze bagire icyo badutangariza. Uyu numwe mu bagize Shiloh Choir mu bakozi b'Imana barimo bakora umurimo w'Imana. Reka tumusuze amakuru yawe. Amakuru ni meza, ndashima Imana. Wakongera ijwi amakuru yawe. Amakuru ni meza cyane, ndashima Imana. Urakomeye. Uyu munsi wawakiriye gute nk'umuririmbyi wari umaze igihe kirekire mwicaye mu rugo, wawakiriye ute? Uyu munsi wa mbere umunsi udasanzwe, ni umunsi w'ibyishimo, ni ukuri ndanezerewe umutima wanjye kuba Imana yatwemereye kongera kandi guterana. Ya abaririmbyi se babonetse cyangwa ntibabonetse, wabibonye ute uyu munsi? Abaririmbyi babonetse. Babonetse. Aha, urabona uko umurimo wari umeze mbere n'ubu ngubu, urabona harimo itandukaniro cyangwa byose urabona ari kimwe? Ni ukuri umurimo w'Imana urakomeje, uko byagenda kose twe turakomeje. Ni ikihe cyizere ufite ko ukomeje? Ni uko ari umuhamagari, ari ibintu Imana yitangirije ubwayo, cyangwa hari izindi mbaraga ushobora kuba urimo uvuga ati zirahari zindi inyuma, bimeze bite? Nuko nzi neza ko yatangije umurimo ari nayo izawusoza. Iryo jambo niryo mpagazeho, ko tukomeje imbere uko byagenda kose twe turakomeje, kuko dufite icyo Imana yatuvuzeho. Duhagaze kuri iryo jambo rero Imana yatuvuzeho. Mu gihe cyo gufunga wowe watekerezaga ko muzongera kugongera gusenga, cyangwa wari waravuze ati ndabona aho bigeze, noneho umuntu azajya asengera mu rugo, wabitekereza gute? Uko byari bimeze kose, nubwo twabonaga ko bigoye kuba twatangira twakongera kandi tugaterana, ariko nari mfite icyizere ko byange bikunde tuzongera kandi tugasubira mu nzu y'Imana tugakora umurimo w'Imana. Urakoze cyane rero, Imana ikomeze kuguha umugisha mu izina rya Yesu. Twakire rero n'umushumba w'itorero Shiloh Prayer Mountain, arungirije muri make kuko ntabwo ari we mushumba mukuru, hari Bishop, hari Reverend, ariko n'umwe mu bakozi b'Imana bari muri iri torero kandi arimo bakorera Imana mu buryo bukomeye. Nawe twamuhamagaye kugira ngo tumubaze, reka nawe muhe akanya tuvugane, agire icyo atubwira ku bijyanye n'umurimo w'Imana no kwabonye umunsi wa none. Ikaze mushumba kuri Shiloh TV. Yes, ndabakiriye nanjye. Urakoze cyane. Amakuru ki, mumeze neza? Tumeze neza cyane. Umunsi wanyu wa mbere wo guterana wawubonye ute nk'umushumba muri iri torero? Ni umunsi w'ibyishimo, kuko twongeye guhura nk'abakristo, twongeye mbese, kuko muri Bibiliya handika ngo Imana ishaka ko duterana kugira ngo iminsi ya nyuma mbese ducyazanye kugira ngo dukomeze urugendo. Wakiriye inkuru iyo gufungurirwa itorero ute, wayumvisha ute, wumva ko babemereye gufungura, byagenze gute muri wowe? Nabyumvise ku wa gatandatu w'icyumweru gishize ko badukinguriye, ariko batubwira ko tugomba kubanza kwitegura ngo iki cyumweru cyari gishize dutegura uko aho tuzagenda tunyura abakristo kugira ngo twinjire dukurikije amabwiriza y'ubuzima kugira ngo twirinde COVID-19. None nk'abakozi b'Imana mwe musanzwe kuvugira kuri mikoro bisanzwe ndetse mukaramya bisanzwe, bakaba babonetse ko mugomba kujya muvuga mwambaye udupfukamunwa ndetse nta no kwegerana, mwakunda gukoresha amaterme n'amageste ngo muhimere ikiganza ngo mumbwirire ibi. Urabyumva ute noneho? Urabona biribuze kugenda gute, cyangwa wabonye amaterano ameze ate? Amateraniro agahoma muntu ntacyo kishe ku materaniro cyane, uretse kutabona umuntu wese uko wabishakaga ngo ubone arasetse cyangwa umenye wamenya ko ababaye, ariko ntacyo ntacyo byahinduye ku materaniro, kuko amateraniro aba muri twebwe mu mitima yacu. Twateranye neza rero, abantu babonaga bishimye banezerewe ko twongeye kubonana. None se mushumba, ko abantu baseka bakavuza induru, umuntu akamenya ko bafashijwe, niki kiri kubereka ko hari muri kubwiriza ari gufashwa?
burya ibyinshi bibonekera ngo ibyuzuye umutima nibyo bisesekara no hanze ari abamanikaga amaboko ari abakomaga mu mashyi no guseka bonaga bishimye nyine ibyo byose urabibona nubwo utabibona ko bigaragara ku munwa ubona kanyeganyega bakaranyeganyega iyo kanyeganyeze itumenya ko abantu bafashijwe babafashijwe birumvikana nk'abashumba rero ni kiye kizere mufite ko abantu bazakomeza kugenda baza mu musengero nk'abari baramenyere gusenga kera ukuntu basengaga basirimba baguruka bavuze induru ubu ngo ukabona ari ibintu bisa nk'ibituje cyane urabona ufite ikihe cyizere ko abantu bazakomeza kuza kwitabira aba bazakomeza kuza kwitabira kuko no mu gihe cya corona twaganiraga nabo ari kuri telefone ari kuri zoom na nk'aba pastor n'abayobozi bandi twari dufite uburyo duhura n'abakristo bacu natwe ubwacu tugahura tukavugana urira abakristo abenshi bashobora kuba batabimenye kuko abenshi nta telefone bafite ndi zanuze ndibwira ko bose ariko nk'icyumweru gitaha bazaba babimenye ku buryo tuzaba dushobora kuzura kuko sare hajyamo abantu ijana 50 kandi urabona harimo nk'abantu hafi nka 80 ndibwira rero ko ubutaha bashobora kuzaba benshi urakoze cyane mushumba Imana igukomeze kugukomereza amaboko na bene so mukorana umurimo w'Imana ya turakomeje rero kugenda tunyura mu bakristo mu bapasiteri ndetse no mu baririmbyi turi komeza kubabaza tugira amahirwe rero kwakira umurida ni umucaci rida ni umwe mu bakuru b'itorero ni Epimache nawe reka twumve uko yabibonye nuko abitekereza Yesu ashimwe cyane Epimache. Yesu ashimwe musonera. Umeze neza? Ndashimira cyane ku munsi wa Bertrand anezerewe cyane ko yatugarutse mu nzu y'Imana. Ndabona afite ibyishimo bikomeye nk'uko nangwe mubireba nk'abakristo banze mwafashijwe cyane. Byari bimeze bite? Nta kuntu utagira ibyishimo ngiye gusura mu nzu y'Imana. By'umwihariko nkanjye byanejeje ku giti cyanjye abakristo na gatwishimye cyane. Nubwo nyine agafuka mu nyaka toroshye ariko biranezeza cyane ku kuririmbira Imana uri mu gafuka mu nabyo byongera amavuta amavuta umvaga arimo agenda azamuka amavuta barimo uko bimeze nk'aho wiherereye ari wowe n'Imana yawe none harimo umwihariko birashobora gukora andi masengesho uwiteka abahaye kugira ngo mube musengana yo muyigireho byange bikunda kubera ko urabona ntago abantu barangaye buri muntu abicaye ahantu hatanyeganyega utari busuhuza umuntu uba uri konsantere uba witeguye uri kumwe ari we n'Imana gusa nta wundi muntu nta kindi kiba kikurangaje ni ukuvuga ngo mbere kumwe tubonagana baganira mu materaniro ubu byamaze gucika ntibizongera kubaho oya urumva rya bindi satani yajyaga yihera abantu akabarangaza uyu munsi byaraje bidushyira kuri discipline ku buryo musonera rwose nta kuntu ushobora kurangara uvuga ngo nurangara urawisha amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ubwo rero bimwe bituma abantu bisanzuye cyane ari n'Imana. Nase nk'abakristo wenda bo mwamwegeranye n'abandi urabona byose gutura kuri mobile romane? Abakristo gutura kuri mobile romane biragoye ariko urabona ubuzima ni nk'ubusanzwe abantu barayimenyereye musonera. Ya ubwo rero ndumva ari ibyishimo n'umunezero nk'abakristo muri rusange Imana ikomeze kuba umugisha no kubarinda. Murakoze cyane. Murakoze cyane musonera Shalom TV Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Ngayo nguko rero nuko byari byifashe amaterano muri rusange yagenze neza cyane ko ubu dusigaje gutera iterano rya gatatu irya mbere ryatangiye saa 2 rirangira saa 3 n'igice hakurikira irya kabiri rya saa 5 n'igice rirangiye saa 7 ndagira ngo mbabwire ko dufite n'indi rya nimugoroba rya saa 11 rya saa 10 riza kurangira saa 12 Imana ibahe umugisha na agaruka Imana ibane namwe Imana iratubwira ngo ibyo byose nibitambuka yatwihereye password tugendera no muri ibyo bihe ati nimukiranuka mugashaka imbere mugatindana nanjye mukareka ingeso mbi ibibi byari byo byose mukabireka muri ibi bihe bya corona umva genzi imanukira nze mbakiriza igihugu haleluya uretse shiro igihugu cyacu ntigihagaze neza nicyo kinimo kwivuyanga ku isi hose kigenda umunyarwanda wageze hose ntago wamushira muri karantene aratambuka kubera iki urwanda rwo byagenze bite ubwo ni Imana yari imanuke ngo nzamanuka nze mbakiriza igihugu amen twayikomeye amashi ko natwe twabigendeyemo